Ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ku bantu bashaka kugabanya ibiro, bashaka kugira taye, bifuza kungana nyine uko bo bashaka kugira ibiro bikwiranye n'uburebure bwabo. Burya kugira ibiro byinshi bigira ingaruka zitandukanye. Hamwe bitangira gukurura uburwayi bumwe na bumwe, harimo umutima, harimo umuvuduko w'amaraso, harimo diyabete n'izindi zitandukanye. Yego, ushobora kubirwara nta n'ibiro byinshi ufite, ariko ahanini 80% zino ndwara zikururwa n'umubyibuho ukabije, ibinure byinshi. Kino kinyobwa rero cyafasha umuntu ufite kino kibazo, umuntu akagira ibiro biringaniye. Hari ukuntu ushobora guhura n'umuntu atabyibushye bakavuga ngo ngura ntabwo ubuzima buragenda neza, ahura n'umuntu ubyibushye cyane ngo ngo yarasubijwe. Sinzi, turacyafite akantu ko kwitiranya ahari. Ntabwo kugira ubuzima bwiza ari ukubyibuha cyane, wenda si byiza kunanuka cyane, kuko ikintu cyose kibaye cyane kiba kibi. Ariko nibura umuntu akaringanira, umuntu akabasha guterera ahantu, umuntu akabasha kunama, ukabasha kunamuka, ukabasha kwikorera akantu, ukabasha kwikoropera igihe umuntu wagukoroperaga yanze, ukabasha kwiterera imigozi igihe umuhinzi yanze kuyiguterera. Yes, cyane cyane ku bamama, ariko n'abapapa birabareba. Ubigenze ute rero? Hano hari umutobe mwiza ndawubarangiye. Ariko kandi ibi bintu bisaba kwikunda, kwiyitaho, kwibonera umwanya, umva kwibanza mbere y'ibindi byose. Burya iyo utize kwibanza n'undi wabanza uramusonde kumuha igice, kuko ikintu udafite, ikintu utazi kwiha kugira ngo gihundi bibare igice, ntabwo uba ukimuhaye 100%. Ni byiza rero kwibonera umwanya ukavuga ati ibiro byiyongereye, ukagabanyaho gatoya nyine ukagera aho ushaka. Hari igihe byanga, yego, bitewe n'imiryango abantu bavukiramo. Hari imiryango igira ibiro byinshi, aho nyine ntacyo wabikoraho, ariko ubonye hari icyo wabikoraho, byakunda kandi birashoboka cyane. Ubigenze ute rero? Ufata kokombre, wenda ufata nk'ebyiri bitewe n'uko zingana, ukazikataguramo. Waba udafite akamashini kazisya, hari mixer, hari na blender. Blender niyo ushyiramo icyo useye hagasohoka umutobe gusa. Noneho mixer yo ni mixa nyine, rirabivanga ngo ari mixer. Ubwo ushyiramo, ugashyiramo n'amazi, hanyuma umutobe ukivanga ukaza kuyungurura. Nari nkibatandukaniza bitewe n'icyo ufite. Ushaka kubikora ugashyira muri mixer ukavuga ese umutobe kutaje, ushyiramo kokombure, ugashyiramo n'amazi, hanyuma rero ugakata na pome, ushobora kuba ari ntoya, ugashyiramo ebyiri ukazikatira muri za kokombure, ugakata n'agatangawize, ariko akajumba kamwe kaba gahagije. Hanyuma ukaza gufata n'indimu iringaniye, ukayikamurira muri ya mvange ya kokombure na pome n'agatangawize. Ubundi ukabisya, waba udafite akamashini kabisya ukabisekura mu gasekuru. Ubwo byasaba gushiri ku bute. Waba udafite agasekuru, ufite rape, kokombure zirarapika, tangawize zirarapika, pome irarapika, indimu yo ni ukuyikamura. Hanyuma wa mutobe wawubona ukawutunganya neza, ukawuyungurura. Ubwo bashyizemo igikombe cy'amazi inusu ya litiro, kubera yuko byo nta mazi ahagije yabonekamo ngo umuntu abone umutobe wo kunywa. Hanyuma ugafata kino kinyobwa mu gitondo nta kindi kintu urakoza mu kanwa. Ni byiza cyane. Ubundi bitewe n'umubiri w'umuntu, ukajya ukoresha amazi arimo indimu yagufasha, ariko nta gifu urwaye cyangwa se nta kindi kibazo ufitanye n'indimu, byaba byiza. Biba byiza iyo umuntu agabanije ibiro abajije muganga. Hari ukugabanya ibiro ukabigabanya nabi bigatera izindi ngaruka, ari no kubigabanya ubirebeye ku wundi muntu, kuko yakoresheje ikinyobwa runaka kikamuhira, nawe ukagikoresha ugasanga ntago biguhire. Ni byiza rero kubanza kubaza muganga akakubwira ibigendanye n'umubiri. Ariko kino kinyobwa ni cyiza ku muntu ushaka kugabanya ibiro, ibiro bitakara byihuse, kuko ari amazi aba muri kokombure. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, wakora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.